kera habaga ubuntu buziturwa iyi nka bagutayizanya zana gisuka nakabido ko kuzuhiriye yes ariko umuntu ukunda yaragiye waramukunda gurifuza kuyongera ukaba yagaruka timinzi ntago waba uri kubibwira muhungu mugenzi wawe yari umukobwa twabwiraga hari kandi n'abahungu babwibwirana ntago bizise ko ya kwenda siyo kese kuko urumva nifuza mba hafi esura nyumva esura nyumva Hey guys, this is Transit Line TV. Umunyamakuru ni butera ashyanye ibisanzwe. Nizere ko umuntu ureba Transit Line TV mwishimye. Uyireba atishimye ibyiza biri imbere cyambere no kwizera ndetse no gukora cyane. Subscribe yanyu ni ingenzi kuri Transit Line TV. Comments zanyu nazo ni ingenzi. Kuri munsi rero nago ndi ngenye nk'ibisanzwe mbafitiye abatumirwa. Abatumirwa baragenda babibwira nizera ko muri buze kubishimira. Abatumirwa muraho. Muraho neza. Sava tangira wibwira abakurikiye Transit Line murakoze nitwa Emisan rero ndumuhanze ukora mu itsinda rya The Legend ni group maze igihe gitoya ariko ifite ibintu byinshi ishaka gushyira hanze that's why you are here yeah naguri wenyine ariko kumwe na mugenzi wawe namuzanye yeah murakoze cyane ntago dusigana nanjye nitwa JP I'm meeting at the Regent. Turabishimiye cyane. Mwakoze kudusaba kuri Transit Line TV. Muririmbize njyana rero. Actually turimba Afro. Yego turimba Afro Fusion ariko by'umwihariko twe twahisemo gukora kuri Afro Zouk. Yeah. Okay. Tugiye kuririmba indirimbo yitwa Mbahafi. Mbahafi niyo ndirimbo duheruka gushyira hanze. Nyine iracyari mu maraso. Tugiye kuyiririmba bro amonja ukwimense hetana nje ni konshira shobora kuzisanga nakiri kuri yese nifuza mba hafi nifuza mba hafi esura nyumva Esura nyumva nifuza mba hafi nifuza mba hafi ibaye iminsi tatu mbyuka mburi yonja niyahuza ibitabo nkabura icyo nsoma ibiryose nkirya ibitotsi narabuza iyo ngeze ni kure na muganga wamvura icyama nkongera nkakubona esura nyumva nifuza mba hafi nifuza mba hafi wow indirimbo yanyu ni nziza cyane mwihuje gute rero tumenyere ko abantu bakunda kuririmba ari umwe mwihuje gute malesma navuga ko n'ubushuti bunini bwabaye yego n'ubushuti bunini twe mbere yo gukora muziki twakoze urukundo twabaye inshuti bigena utumva twakorana music bundi imbere je numvaga nshaka gufocusinga cyane kuri film industry ariko noneho buri hari ibintu ukora abantu bakamenya ko ufite ikindi kintu kishe muri wowe abantu batabonaga noneho bro asa kumbwira nk'umuntu wambonaga muri film industry asa kumbwira ariko buriya kuririmba byawe byiza kuruta gukina film mbanza no kunegrija baza kumva ko nyine ibyo bintu ko urumva hari passion wawe yumvamo kuruta uko abantu babibona kwa ndamubwira ariko why not ntakora ubwo filme ukazukana joining arangije anyereka ututuru twiza mfite muri gihewe ntarinzi nduhitamo rero gukora groupe nyine dutangira kuririmba wahuje gute na ya good uyu mutipe kwanza ntabwo nge mufata nk'umuntu dufatanije umwuga wo kuririmba umuvandimwe kuko
nyuma y'umuziki nibwo duhura mu bintu byinshi kurutaho. So rero twasanze twembi tubikunze kandi tubona gufatikanya byaba byiza kurushaho cyane ko uri imbaraga z'umwe ntabwo ziba zihagije. Sangaro kaza tugera umwe kunganira undi muri music. Ikindi twari dufite ngo nibura amagrupe mu Rwanda ntabwo tubona ko agiharahaje ati wakora groupe ufite imbaraga twongera guhereza ibyishimo abanyarwanda turi group kugira ngo byibuze ntitujye twumva umuhanzi ku giti cye gusa tugire na team kandi ufite imbaraga. So rero twumvise ari ibintu byadufasha kandi twari tubikontra kuko tubikunze dushyire hamwe dukore team ndi strong then dutanga umuziki umeze neza ku banyarwanda. Indirimbo yanyu niyi niyo ndirimbo yanyu mu yambere? No, ni ya kabiri. Mwabonye abantu barayakire? Navuga ko ari neza, navuga ko ari neza kuko ibyo twayikoreye ngo abantu bamenye n'ibikeya kubera nubwo umuntu aza mu muziki abafite ubundi buzima yarabayemo cyane ko na entertainment mu Rwanda iragoye. Yenda nanone ndaza kujya kuri side imwe mvuge ko ku rundi ruhande rikoroha bitandukanye na mbere mu myaka itambutse ariko nyine bitewe nuko media house twageragamo ari nkeya kugira ngo abantu bayumve cyane byari gakeya ni kwa kundi dropping ikintu kagishyira kuri YouTube ugategereza ko abantu bazakumenya. Navuga ko byari bigoye ariko malezima nkurikije comment nkeya nabonye was fine as always sound. Oh murimo muragorwa n'iki muri imizi bo murakoze mu byukuri ntago ino industry yoroshye saba gukora cyane kitanga cyumva nakazi katoroshye. Ikindi wenda mu minsi yashize asanga kubona uburyo umuntu asakaza ibikorwa bigoye nubwo n'uyu munsi bikigoye cyane ariko byibura bimwe biragenda bijya mu nzira. So rero kwamamaza biracyarimo imbogamizi ariko birimo kugenda bijya mu buryo. Ikindi ko nta kazi nyine ni ngombwa no gukora cyane bisaba umwanya ndetse bigasaba n'imbaraga zidasanzwe nicyo urebye kirimo gikenerwa ariko bizageraho. Indirimbo yanyu ifite video? Aya yayifite. Okay. Hanyuma abakobwa mu ndirimbo? Of course. Mwagendeye ku kimo mubashyiramo abakobwa? Ya ubundi urumva ino ndirimbo ni story ariko igaragaza ko umuntu afite umuntu urukundo. Yes ariko umuntu ukunda yaragiye waramukunda gurifuza kuyongera ukaba yagaruka. Timinzi ntago waba uri kubibwira umuhungu mugenzi wawe yari umukobwa twabwiraga hari kwari n'abahungu babwibwirana ntago bizi se ko aya kwenda siyo kese kuko urumva wari urukundo rw'umuhungu n'umukobwa abumva story yarangiye akavuga ati ko numva nongeye kuyikumbura ati ntago ndimo kubasha kubaho udahari ntiwakongera ukagaruka. So rero abakobwa niyo mpamvu bari murumva ko barajuye role. Yo muri kuvuga abakobwa mu mufite abakopine mufite imiryango murubatse bimeze gute asi waretse icyo kibazo ngabaryiretse oya oya ni ngombwa ni ngombwa koko akenshi ngabahanzi muri rimba stories buzima muri zacu intoki zacu ziracyari single ubwo bisobanu nibumva ahubwo nyine mundangire hari abantu badakunda kwambara metari ahubwo ndicyo nahise nabonye sista banza ari buturemere bana nawe nyafite abana benshi cyane banza ari buturemere mugende woi ko ari benshi mwakunze mwakunze ndeka ari benshi bari hari ako kantu yakambwiye mbere yo kuza yambwiye ngo nze nambaye neza ngo ndafata irembo wazanye inka hari inka mwazanye inka zisigaye zigenda mu ikofi zigenda mu mufuka na mu rukiri na yeshorera eva ba tujya mu gusaba no gukwa ari abatipe n'abakigitananga za kizungu bamucama nkajya kuba baba nashaka yiri nayibu maybe ko nawe yayizanye mu mufuka mwayizanye mu oyibuze wazana n'ihene ihene umwana w'umuntu yiyereye mukamuhiraukamukwiheneuzi ikinyarwanda uzi ikinyarwanda kera habagaho ubuntu buziturwa iyi nka wagutayizanye azanaga isuka
nakabido ko kuzuhiriye Guys, nizere ko ikiganiro cyacu mwakenjoyinze neza aba basore bacu twazanye baratera urugwenya ibintu bijyanye no gutera urugwenya mu Rwanda mubona biri abantu benshi bavuga ko bicika kandi koko nibyo kuko hari igihe ubwira umuntu ikintu urimo utebya we akabifata nabi ugasanga bifashe nko kumwubahuka cyangwa se kumutesha nk'agaciro mubona biterwa n'iki baravuga mu Kinyarwanda ngo utagane na se nta mico sekuru yasizavuze uyu munsi rero turi mu gihugu kigoye ntaza kuvuga kugora abantu bakumva ubuzima tubayemo ahubwo kubera kondisiyo turi kubamo ziri kuturimita kumenya umuco w'igihugu u Rwanda for example umwana arabyiruka yigira kuri internet ikintu azi kureba no kureba umupira no kujya kureba TV kureba indirimbo nziza as top chat yarayizi rwose indirimbo nzigezweho ariko ntabwo tubare nk'uyu munsi ninde muntu z'umugani tituzi bisakuzo tituzi umugani nyine tituzi gutebya so far none ubu twe turi kubibona ni generation iri hano uyu munsi none tekereza nyuma y'imyaka 10 kuri twebwe yenda twebwe dufiteho gatoya twabashe kumva nko kubonja ego hari gatoya twasogongeye none bari kuvuka uyu munsi nkabo twe tubyabyara none bari très risqué urumva turi mu gihugu kivangavanga indimi na rurimi ruri necessaire bavuga ngo ni rugo ruri gukora icya kabiri kinyarwanda gifite valeri ntoya navuze muri education kirigishwa ariko hanze umuntu are interested yo kuvuga icyongereza kuvuga igifaransa n'igiswahili kuruta kuvuga ikinyarwanda ababyeyi bari kutubyara nabo bari bize abana ngo sigeye bita abakozi ba mama na papa na ba tante why uyu munsi urasanga abantu tukirwana no kwiga kusanga agende Marie asya umudamu wanje nawe turabana ariko afite akazi saa 11 abagiye kujya kwiga evening nanye mva mu kazi njya kwiga tukagira mu rugo abana baryana ninde uzabaganiriza iyo migani n'umukozi none abayizwe ni bangaye niyo mpamvu rero navuga ko gutebya biri kugenda bicika umugenzi wawe natwunganire atubwire gutebya bimaze iki mu muco nyarwanda cyangwa se mu miganire y'abantu ubundi gutebya kera abantu bateranaga ubuse bakajya mu gitaramo bakaganira gutebya ubundi ni inkono ni ikirango cy'umuco cyerekana ko abantu mbega basanganywe basangiye umuco basangiye ururimi bakaganira ibintu basa n'ibyo baziranyeho hakabaho gutera ubuse nkaba nakubwira ikintu runaka kigamije kugusebya ukanyigaranzura uhita undakarira rero biriya biba bikakugaragaza umunyarwanda mbega uganira na mugenzi we bahuje umuco bahuje ururimi kandi b'imfura batari ibifura yes rero bari byiza bari mbega ni nko kugaragaza umuco wacu kuko ubundi byabaga mu gitaramo kera abantu bakaba mu gitaramo cy'imihigo bajya mu nkera bakishima ariko uyu munsi wa mugani ibanza ushobora kubibwira umuntu mukajya mu ngoma agira ngo ni ugutukana ubona ababyeyi b'iki gihe bakwiye guha abana ubuhe burere bishingiye wenda mibereho yacu ntabwo dushaka kuvuga yego nibyo koko ibintu mugenzi yaravuze ati abana asigaye barerwa n'abakozi cyane kurusha ababyeyi yego nibyo turimo gushaka ubuzima turimo turashaka ubuzima ntabwo uzirirwa wicaye imbere y'umwana sazarya gute umwana saziga gute azambara iki urabira gusaba kujya gushakisha kugira ngo ubuzima bukomeze cyangwa se muva ahantu hamwe cyangwa mujya ahandi urabona umubyeyi ubayeho mu buzima bwo gushakisha kubana gute n'umwana bo ni byiza kandi koko ni ngombwa buzima buragoye ni ngombwa ko umuntu abuhiga agakora akazi agakora ibintu bitandukanye ariko icyo nakwisabira ababyeyi buri uyu mwana apfaye umuntu mbega apfa akiri muto bisa mbega yangirika akiri muto njye nifuzaga ko ababyeyi nibwo bafite akazi kenshi bazajya bashaka umwanya muto cyane bakagenera abana babo bakabaganiriza bakabigisha umuco nibabe nk'abana badafite igihugu bavukamo gifite umuco bagombye kumenya ni byiza indimi ni ngombwa bazimenye kuko nibyo nabyo tunifuza ariko ntibagirwe wabo wambeho ngo y'amazi ntibibagirwe kuri gako ntibagirwe umuco ababyeyi babaganirize babahereza akanya nubwo kaba gato ka buri munsi nuva ku kazi aho kugira ngo uhite ujya kuri televiziyo urebe filime igezweho niba urufata umwana umuhereza iminota 5 muganiriza iby'umuco iby'ubuzima nibwo azakura afite wa muco afite ikinyabupfura mbega ari umunyarwanda mwiza cyangwa umunyarwandakazi mwiza
Ni sere ko abantu bakurikiye Transit Line TV murimo kwenjoyinga ikiganiro twagiranye nye n'aba basore kandi ni byiza ko wumva ikiganiro ukagiramo ibyo utoramo ukakabamo kwenjoyinga kuko nibyo Transit Line TV imaze cyangwa se idufasha kwenjoyinga ariko muri rusange nta yindi ndirimbo mufite niri ya yonyine no maze gushye ndirimbe byiri hanze twakanze pause kugira ngo tubanze dutegure nyine abantu bumve why we are here urumva biragoye umuziki n'icyo kintu kigoye nuko yenda kare ntunganiye umuvandimwe umuziki usaba renye budgeter nini usaba amafaranga menshi icya kabiri umuziki usaba connection first we need to make a connection with some people tukeneye nyine kumenyana na Transit Line TV tukeneye izindi media houses ziri mu gihugu rero kugira ngo dropping ikindi kintu biri quick biragoye kuko usanga uri gufiyaringa ejo bundi nareba umuvandimwe papa cyangwa ari kuvuga irasaga ari muriho bavuga guhagarika indirimbo aravuga ati indirimbo imagaze more than 2 millions ati bazi ukuntu giye gusiba indirimbo yagaze hejo miliyoni ebyiri urumviye risk ukuntu ingana yenda we hari n'intambwe hari step maze gutera imbere yacu urumva nimba wakoze indirimbo igaragara amafaranga na gutyo ukayishyira hanze ntizarebwe n'abantu ibihumbi icumi urumva ni ikibazo kinini cyane rero niyo mpamvu turi muri media house right now turimo turashaka kubaka connection kugira ngo niyo ndirimbo tuyisohora tubone ahantu tuyishyira ariko by now dufite indirimbo ebyiri mwaturirimbiye indirimbo imwe muturirimbiye ni ezi kubanza kumureba uyu ni dirija no muri korari yari dirija namurekiye rore rero ya dufite indirimbo twanahereyeho itwa amisi nayo ni true story dukunda kwihuza n'abantu bari mu rukundo twa banza rutatirimo kuryoha cyane ku bantu nayo ni mu indirimbo y'urukundo yitwa amisi beba amisi beba amisi bela amisi Oh, beba misu, beba misu. I swear I need to be with you. Beba misu. Beba misu. Basi siyo wagiye warahiriwe be sinajyaga nibaza ko byatandukana bebe amasate mbamarira umutima ushenguruwe n'ishavu uko bwije nuko bukeye amatwi yanjye ahorama inkuru mbi singira ko wanyanze mpogoza ryanjye ni wowe nifuza umutima wanjye ugatuza yo amarira yanjye ni wowe uzayamuza bela misu beba misu beba misu amarira yanjye ni wowe uzayamuza ya ubundi akenshi kuko duhorana kandi duhatwa nk'abantu bameze mu buzima aho bari bumwe kumva ikintu ambwiye ntago bingora mutanyumva neza cyane aba ameze nk'ari nk'uri kukibwira ese numva tugomba kuvanamo ikintu ngo nibura nubwo ari sitori y'uwo muntu ariko yaba no ku wundi n'undi muntu yayifiringa twagiye tubona na komenta navuga ati iyi ni my story kabisa ari kumva itacinga ku mitima y'abantu benshi ba ijwi ry'abahanzi rigera ahantu kure ntago uwo mukobwa n'ubu ntago arashakisha uwo mukunzi haje kubamo akabazo umutipe yagiye kugaruka asaba umukobwa yarimariye yagarutse yarimariye baravugana ariko nyine urumva agaseke barapfundikiye ego friend bagafashanya n'ibindi turi kugana ku musaza w'ikiganiro cyacu I think ko abantu bakurikira Transit Line TV mwigiye muri history mwenjoyinze kandi nicyo Transit Line TV ibereyeho ni iki mwabwira abakunzi banyu then tugasoza okay rero ni ikintu kinini yego ikintu nasaba abakunzi ni ikintu kinini
nimvuga kinini umve kinini cyane kuko umuziki nyine nta muntu wikorera nibyo nda feelinga ndi muri chambre yanjye ariko umuziki tukorera abantu cyo dukeneye cyambira akakanyano ko abantu bamenye ibyo turi gukora noneho sa kindi byari kindi niko bavuga mu kinyarwanda ako cyo twifuza cyambere nuko abantu bamenya ibyo turi gukora rero turifuza ko badushyigikira dukeneye amaboko y'abantu nkuko nabivuze umuziki uragora muri finance ubwo umuntu uri inyuma ya kamera uza kumva muri finance it's fine nago twamuteribuye cyane ko turakihiringa turacyakora ku mifuka nabwo bitoroshye ikindi abakunzi rero noneho inkoramutima soza abantu b'ubutare cyane abantu bihuye rwose mbashima imbere ya kamera za Transit Line TV message zabo ndazibona ubwaho ntengo hasimba subize bajye banyihanganira simbyanze ariko ibyo bakora ndabikunda cyane imbuga nkoranyambaga zacu rero The Legend Official kuri YouTube The Legend Group Official nitwa Msan 17 kuri Twitter yego kuri Twitter Msan 17 ndetse hiyongeyeho zero kuri Instagram Msan Rwanda 117 yego murakoze cyane nje nubundi za groupe zo niza bavuze The Legend Group Official ku YouTube channel nje nkoreshaho JP kuri Instagram na Facebook kandi cyo twisabira abanyarwanda ndetse n'abakunzi bacu mbega nibo dukeneye kugira ngo tuve aha tuzajye n'ahandi turabakunda barabizi nkuko yabivuze turashimira abantu b'ubutaratwereka urukundo cyane aka niho mu rugo urumva ngo ijya guhehe kuri shihera ku rugo baradukunda cyane nk'abana b'iwabo ariko u Rwanda rwose ruradukunda kuko ntabwo ari wo gusaba tureba bakomeze bashyigikire badukunde natwe tuzabaha ibyiza murakoze cyane mwakoze kuza natwe turabishimiye kandi mufite impano icyo mukora no kudacika intege ibyiza biba biri imbere urakora cyane buriya iyo bitaraza n'igihe kiba kitaragera icyo usaba ni ugukora cyane then ukabona kandi Transit Line ni mu rugo muzagaruke we love you guys kera mama ngo bela be bravo ako warakibagiwe ndabashimira Transit Line TV ahubwo n'ibindi bigo nyine bivuke kandi bikore nk'uko mukora tubashimiye bivuye ku mutima mu kirundi baravanga ni kumushaha bumve ko nyine ya projecting Okay. We love you guys abakunzi ba Transit Line TV subscribe yanyu ni ingenzi ndetse na comment zanyu bye